Oh yes, reka nongere ngusuze rero umwanikaze w'umukunzi wacu udahoma kudukurikira umunsi ku munsi. Reka tukubwire ngo uruhagaciro cyane niba uramaze gukora subscribe, tukubwira niba utarayikora ngo uyikore kano kanya kugira ngo update news cyangwa se amakuru mu by'ukuri n'ubundi abagezweho nawe ujye ubasha kubonera amakuru ku gihe. Iyi ni inkuru rero yakomeje kugenda itungura abantu benshi ari mu mujyi wa Kigali, ni nayo ngira ngo twumve cyane cyangwa se turebere hamwe n'ubundi ni inkuru yakomeje kugenda ititiza ibinyamakuru igihe bitandukanye. Ariko natwe turavuze ni reka tuze kuyubahiriza kandi ku gihe. Tuje no kubasobanurira impamvu aka kana kaje gufata ifirimbi iyo mu polisi kakayivuza, ntabwo ari ibintu byapfuye kwizana gucyo gusa, kuko byaje kumenyekana ko uyu mwana bujya ashobora kuba afite inyisano n'uyu mupolisi nk'uko bya komeje kugenda bitangazwa. Ndagira ngo ngubwire ngo niba uyu mushyashya kuri channel akaba ari ubwa mbere ugiye gutangira kubana natwe, kisabwa ni kimwe usibye gukora subscribe nanga kamyetse kumutuko ibyo bwawe ahanditse subscribe cyangwa se sabuni cyangwa se nahandi hano runaka bitenano waba uri ugakora ngo kamyetse kumutuko ibyo bwawe itene ururimi urimo ubundi rwose tukaza dora twibanira gatanu ku kandi. Ndagira ngo kano kanya niba nawe usanzwe dukurikira gatanu ku kandi ariko kabutara kora subscribe cyangwa se sabu cyangwa se sabuni nkuko bisanzwe n'abandagira ngo ukore subscribe none nawe nawe ngakomyetse kumutuko ibyo bwawe anditse sabu cyase subscribe ubundi nurangiza utangi comment cyangwa se share kuri no video kugira ngo n'ubundi dukomeze turana mu biganiro makuru meza tugenda tugwa umunsi ku munsi. Kugira ngo kano kanya rero niba warangije gukora subscribe kandi nango ukazogera like ndetse na comment ubundi tujye duhora twibanira umunsi ku munsi waramaze gushyira itafa ryawe angaha. Ndagutinda rero tuguhaye ikaze. Iyi rero ni ifoto yakomeje kugenda yamamara ku mbuga nkoranyambaga y'aka kana ku munsi w'ejo kafashe ifirimbi y'umupolisi ubwo kaje kihuta kamusanga mu muhanda n'umupolisi wa traffic hari mu mujyi wa Kigali werekeza za Kanombe. Niyo mpamvu rero uyu mwana yaje yirukanga asanganira uyu mupolisi wo mu muhanda afata ifirimbi avuza ifirimbi inshuro eshatu zose, gusa ntabwo ari ibintu byari byoroshye nk'uko uyu mupolisi yabisobanuye. Aka kana ubwo kaje kazanye urugwiro umupolisi yarebye aravuga ni bujya ntabwo waka ntabwo akima umwana nk'uyubuje ugusanganira ikintu akeneye, usibye ko wenda ibi bintu nta n'ibintu bikaze ariko urukundo bya urukundo rwagaragaye kuri uyu mwana ndetse n'uyu mupolisi n'ibintu navuga ko bitangaje bitangaje cyane ku buryo utabyumva, kuko uyu mwana ibyo yakora byose ndetse n'ibyo yagaragaza byose n'ubundi ibyo byose byahereye mu maraso, kuko uyu mwana yarimo aratembera na papa we na mama we ndetse n'akandi karumuna kabo. Bageze kuri umupolisi barahagarara. Uyu mwana we icyo yakoze yes asohoka mu modoka na gushidikanya, kuko baje gusobanura n'amazina turaza kwigaruka mu kanya. Yaje gusobanura yahise n'ubundi asohoka kuko ubundi uyu mupolisi ngo bamwita Fidel. Niyo mpamvu rero aka kana kuba kahise gasohoka ntabwo ari ibintu byahise byiza na gucyo gusa, ahubwo papa w'uyu mwana yabonye uyu mupolisi aragarara. Amaze guhagarara nibwo n'ubundi byaje kumenyekana ko ahubwo uyu mwana uyu nguyu ari mukuru we. Niyo mpamvu rero uyu mwana yese yisanzura kuri uyu mupolisi akamana ifirimbi, kuko ntabwo byari bisanzwe biba mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu nguyu mupolisi ni mukuru w'aka kana nkuko byakomeje kugenda bisesengurwa n'abantu njye batandukanye ndetse bari bahari live, kuko uyu mwana kuba ari mukuru uyu nguyu mupolisi akaba ari mukuru we, ni nayo mpamvu yamwemereye kuba yafata ifirimbi. Usibye ko ibi bintu uyu mupolisi yaje no kubishimirwa ndetse cyane kubera urukundo yagaragaje mu muhanda, akaba anagaragaza n'ubunyabupfura kuri aka kana, kuko uko byagenda kose ahantu hose baravuga ati ngo mureke abana bato bansange n'ahantu perezida ari mwakomeje kugenda mubibona umwana araza bakamureka agatambuka. Ni nayo mpamvu rero kuri ubu ngubu ndi kubwira ngo aya makuru ni amakuru n'ubundi tuba tukesha ibinyamakuru igihe gitandukanye. Nduvuga ngo kano kanya impamvu turi hano kugira ngo usesengurire ese uyu mwana ni mukuru we mu buhe buryo, si umuryango we wundi warugiye kugira ngo uhagarare aka kana gasohoke mu modoka kavuze ifirimbi y'umupolisi. Ibyo byose rero nibyo ngiye kugusesengura kuko abashije kumva bikeya ariko ntabwo uramenya ngo
kuba kakana kavuga ifirimbi umupolisi yaje kugira imizi y'inyungu cyangwa se igihombo yagize ni kihe byose uraza kugenda ubonera kuranga kukabantu bakiri kugenda babyitwaza bavuga ibintu byinshi bya bitandukanye gusukuri kuranga nk'ibisanzwe biri kuvugwa ko uyu mwana agisohoka mu modoka ababyeyi be nibo bamufotoye bicaye mu modoka n'imbere kuko n'uwundi bari bahagaze nk'umupolisi n'umukazi uko byagenda kose ntabwo yareba kubaranga mutima aka kana rero kubera ku kazi kuyungu ari mukuru wako kahise kisokera mu modoka kajya kumuyambira ikitigeze kivugwa nuko bigeze bavuga ko uyu mwana n'ababyeyi be bavuze ngo agiye gusuhuza mukuru we ahubwo aka kana kasohotse n'amuranga mutima menshi karasohoka kabanza kamuyambira nuko wenda bafashe ifoto kagiye kuvuza ariko kabanje kayambira mukuru wabo karangije kamwaka ifirimbi karavuza yavugije inshuro eshatu arasifura ubwa mbere n'ubwa kabiri n'ubwa gatatu umupolisi aragaterura arangije yegera imodoka yabo aganiriza wabo n'ubundi nabo baramusuhuza usibye kifoto ariyo yafashwe ariko ubundi banamusuhuje Vango akakana kitwa Isabella kakoze ibintu mu Rwanda bidakorwa ariko byiza bigiye guhesha abantu amahirwe menshi cyane by'umwihariko kwa polisi urabona nk'ibi bintu ntabwo byari bisanzwe bibaho ariko byabaye nawe ndebera navuga ko n'utuntu twiza twagiye tugenda dutungura abantu benshi cyane kora cyane cyane kuri uyu mwana ni inkuru navuga ko itangaje kuba yagirute yagaragara rwose afite urugwiro ndetse n'umutima mwiza ndetse ubona ko rwose agaragiwe no kuba yaza akavuza ifirimbi y'umupolisi gusa icyari kitamenyekanye ni uko uyu mupolisi bujya ni mukuru we ni nayo mpamvu yagaragaje nawe urukundo rukomeye kuri uyu mukuru we ko mukunze kugenda mubibona ndetse munabyumva ntagabira ibintu biba byoroshye kubabona umupolisi wo mu muhanda wo mu Rwanda avugira kuri fone cyangwa se arimo arasuhuzanya n'abantu cyangwa se n'abapolisi n'abasirikare ni no mpamvu iri foto yakomeje kugenda ikwirakwira ku mbuga nkoranyambaga y'aka kana bita Isabel kavugije uyu mupolisi ifirimbiye mu muhanda gusa akaba ari mukuru wabo mu nda ni nayo mpamvu rero ndi kubwira ngo ntabwo ari ibintu bikaze kuko uyu mupolisi yaje guhita ashimirwa n'inzego zara n'ubundi mugi wa Kigali werekeza I Kanombe ko niwe yakoreraga mu muhanda ifoto ko yasi kwitangira gukwirakwira gusa yashimuwe agaraga bamushimira urukundo yagaragaje kuri aka kana kubera ko nta mutima mubi yigeze agaragaza mu gihe abandi bo ashobora guhita agukubita cyangwa se akagira ikindi kintu akora inama mvrero uyu nguyu mwana yagaragajweho urukundo rukomeye kangubwire ngo rero wakoze cyane kwa natwe muri update news kora ko n'ubundi aya ni amakuru yaragizwe kano kanya gusa ikiza gyari uyu mwana rwose nimugira ikibazo na kibazo kigeze kiba gikomeye ahubwo ni ibisubizo kuri bamwe ciao ciao